Haleluya. Jadi nitwa Dusentimana Jean Baptiste muri tubiwandika Nyarugenge ufisha umusaza Roza Muganga kugira ngo bitazaguca ndatereka. Haleluya. Yesu abakobwa bari kugira inyuma n'abakobwa numva baratagira umubwira ati yewe nanjye ndacyari umukobwa w'amazu urabibwira ndari kubajije n'agasore keza gato gato k'imyaka njye ku Nyagatare ahantu kera n'inzamba iri iwacu. Haleluya. Naterekaga umukobwa akambere ngo wowe urasa n'isekuru cyo wakwemera niba wowe ndetse n'itoto naterekaga umukobwa uyaranze. Haleluya. Naterekaga umukobwa kubera ko umuryango w'iwacu ari mu bazira gusa n'abadayimoni ari mu bantu zigana ngo ngirize hasi. Natereka umukobwa wese wakwemera niba wowe urasa n'isekuru ariko bari kugira ngo urasa n'itoto. Ufite mu mwuka mukarenza ku bintu cyo gusa. Haleluya. Ufite imyaka 20 ariko uko unyiruka hasi ari kuvuga ko ufite imyaka 18 ufite 20. Twakomera Imana amashyi. Ayo mashyi barayimana tuyakoma mu izina rya Yesu. Babaga umuntu ubwira ngo dufite ibihe byiza. Ndimo ndumva ibihe byiza. Ibihe byiza byamaze kugira gute? Byamaze kumanuka. Usake barayibaje ngo kuki ujya kuri ukabanza ukagira gutya. Iravuga ngo ndabanza ukagira gute? Nkabyiyumva. Dufite ibihe byiza. Bagira utamagwa ngo mubwire ngo Imana itera abanzi bawe gukuraho bagushake. Nawe ujya kumenya we nagiye kwangana nawe bagutambika. Haleluya. Haleluya. Nanyuze ku bapolisi barafata inyabiri turabona bambaye neza rero amapeti yabaye menshi cyane icyo bisobanura nanjye ndakugira ngo bati rero reka mbabwire ibyo mbona ndabizi ni njye uzi icyo bivuga yatubwira icyo bisobanura wambaye iriya njyamo rero reka mbabwire rero nuko rero barambwira ati nutatubwire uko ibyo ihanga wambaye ariko haleluya ndababwira ati nambaye kapiteni ati sawa none se kapiteni kapiteni wa he ndavuga ati ndi kapiteni wa Yesu. Amen. Ati turapfa ndababwira ati ndababwira ngo ejo ndababwira ati nahise mbabwira ngo n'ejo Imana yaratubwira ngo umwana wanjye ngo hayire Israeli n'igihe iyi ngiyi ati turakwemera Nyarugenge uri kapiteni wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ubwo rero umukameramani arareba ukuntu kamera yifata mu ntoki ubwo amaguru rero yayo ufite ukuntu aho uri buyashyirisi imazi amaguru ya kamera ubwo kamera uyifate mu ntoki nawe uyihagarika urafata ibice bike kandi wanangiriye ntabwo haleluya. Umupasiteri nahise mumenya Nyagatare Imana yamugiriye neza n'umushumba arabizi ndi inzahari yo hasi arabizi ko kwaka kubyara papa ari abarozi aranabizi byose bananga ibitambi kuzimu mfite imyaka 4 narakuruka winigiye hasi kari aho ngaho mbese batazagira ukagera. Haleluya. Ariko bari kunyemera. Haleluya. Ariko bamwe barapfuye niyo mpamvu
mbona n'imana yanze n'inayi Kigali ariko bakubwiye n'inayi Kigali nibwo navuye mu nzira ariko urasengera umuruza akizwe bakuze kumuruza atakukizwa nubwo yavuga amaze gukizwa ariyemera kugira ngo ahita akura bakwica. Haleluya, haleluya. Nta muntu wese ariko gukizwa niyo umuntu yaba ari mu rusengero aririmba ariko afite ishari ntabwo azagera mu ijuru. Haleluya. Mwihane amashari niyo yishe abantu. Haleluya. Umushumba wanyu ndamukunda cyane, ese mukunda sinukunda atari muzi nari maze kumwibagirwa ari n'ahandi nari kujya ubu bantegereze ninabona ninemereye hariya kwa Namara saa 3 ubu abatanu